Igitondo cyiza rero kuri wamaze gukora subscribe anga kuna Shot TV show uru wagaciro cyane niba ramaze gukora subscribe niba utarayikora ndagira ngo uyikore kano kanya kugira ngo tujye tubana na gatano go kandi mu biganiro byiza makuru meza abayizewe abari kugenda ari gucicikana hijya no ino mu binyamakuru by'umwihariko kunambara niba uri mushyashya ndagira ngo ukore subscribe anga nanga kumenyetse ku mutuku tujye tubana na gatano go kandi rwose nanone ni usanzwe ukurikirana ibiganiro byacu ukaba utarakora subscribe ndagira ngo nanone uyikore kugira ngo tujye tubana gatanu gukandi uru wagaciro cyane n'abamaze gukora icyo gikorwa anga kuna Shot TV show YouTube channel ya n'ubundi kugeza amakuru meza kandi abagize muri iki gitondo rero tariki 13 z'ukwezi kwa mbere umwaka wa 2024 amakuru yumvikanye na makuru y'incamugongo ku gisirikare cya Congo M23 yisasi abasirikare ba Fardc 400 bose ndetse igisirikare cya Sadik cyasubiye inyuma kubera amasasu menshi ya 23 yabagaragarije ndetse n'ibitwaro bikomeye bya kirimbuzi bahise bavuga ati nubwa mbere turwanye n'igisirikare kikatwemeza kukubundi twe turi igisirikare kitajya gisubira inyuma ariko twasubiye inyuma igisirikare cya Fardc cyatsi kivuga ati natwe nuko byagenze gusa iyo tuvuga ko turwana n'abantu bafite imbaraga zidasanzwe naga abantu babyumva iki gisirikare cya 23 gifite imbaraga zikomeye bakomeje kugenda babivugaho ndetse baganira basanga batebya ariko byari bibababaje kuko bari gushingura imibiri y'abasirikare babo basaga muri 400 ni ibintu bibabaje cyane rero byagize no kuri president Flex Antoine Kisekedi bikamurakaza kujya n'ubundi yumvishe ko kabisa intambara ahubwo yabaye intambara mwibutsa ko rwose ibintu araho byibuze guhurira n'umupaka waje gufungwa haramunuze hara mu Burundi ibintu rwose biraje bihune ndetse mwereke n'impamvu kwanze umupaka wafunzwe ana makuru ari apudenti ruvango kuba aba basirikare bishwe n'igisirikare cya 23 ni ibintu byakomeje kugenda birababaza igisirikare cya Fardc ndetse n'ibindi bisirikare bibina by'umwihariko n'abasirikare b'Abarundi bari bamaze iminsi bagizanga akabyo bari kurinda ikibuga cy'indege ese hari kwibazwa impamvu ki ikibuga cy'indege kiri kurindwa n'abasirikare b'Abarundi batambaye umwenda wo kurinda amahoro cyase kubungabunga amahoro anga muri Congo ahubwo bambaye imyenda y'igisirikare cy'Uburundi ibyo bishatse kuvuga iki ese intambara irwo tutumba ku gihugu cy'u Rwanda Uburundi ndetse n'igihugu cy'u Rwanda ese none bigiye gurira hehe naga muri Congo kurikira niyo mpamvu rero ngiye kubwira aya makuru kuko agezweho none urambwira ngo abasirikare bishwe bo byahuriye hehe n'inkuru ruvuga ngo impamvu abasirikare bishwe igisirikare cy'u Burundi cyamaze kugira ngaha ku mu kibuga cy'indege hanyuma abasirikare bahita baba bafardes bataberekeza ku rugamba bamaze kwerekeza ku rugamba bakubita na 23 mu barakari bwinshi ndetse no kuba bari kuvuga ko bagiye kwica abanyarwanda ndetse bakaba baratangiye gukora icyo gikorwa bakavuga ko umunyarwanda wese agomba ko ibyo kujya byinuze by'umusirikare cyase by'umuturage wangaha muri Congo ibyo bikaza guhita birakaza M23 mu burakari bwinshi mu gisubizo cyiza cyane ititangaza ivuga ati abasirikare banyu twabamaze imodoka muri Congo yapakuruye ipakurura abasirikare benshi kuko yari ikamyo kuko nyine ningubwira ngo byakomeye yumve ko byakomeye igaragaje neza kubera ko n'ubundi Perezida Flex Antoine Kisekedi akimara guhura na mugenzi we w'u Burundi bahise bemeranya ndetse bemeranya imishinga bakimara kwemeranya umupaka uhita ufungwa u Burundi umupaka wasuhuza igihugu cy'u Rwanda n'u Burundi uhita ufungwa bihuriye none se kuki bakimara guhura imipaka yahise itangira gufungwa ku buryo bafunze umupaka w'u Burundi igihugu cy'u Rwanda kitanabizi byagitunguye tuvanga igihugu cy'u Rwanda cyatangaje ko umupaka kugira ngo bamenye ko wafunzwe byace mu itangazamakuru nta muntu n'umwe wari ubizi mu buyobozi usibye itangazamakuru ku buryo igihugu cy'u Rwanda kikimara kumenya ko bagize ute bafunze uyu mupaka u Burundi bahise bohereza indege Rwanda itijya gutora abaturage bayo hariya rwose Bujumbura
ni ibintu byabaye bitunguranye ku buryo nyine ushobora kumva ko arimo agakino. None se kuki bwo aba bantu nubwo bapfuye n'igisirikare cya Congo ariko ntabwo ubona ko bibabafashije cyane, wagira ngo nina n'ubundi ni abantu n'ubundi baba bateguye ko bari bupfe, ko n'ubundi byaragaragaye neza ko byemezwa neza ko iki gisirikare iyo ugiye ku rugamba kubusa n'ubundi nk'uwaguzwe, kuko abasirikare bagiye ku rugamba akenshi ntabwo bagaruka. Niyo mpamvu rero bikunda kugenda bigarukwaho n'abantu benshi ko iki gisirikare nyine ko gifitemo ikibazo ubwacyo, ko kigurishwa n'abayobozi bagiye bakomeye angaha muri iki gihugu, ndetse bakaba bizi neza ko bari bugende bagera ku rugamba bagahita bicwa. M23 ikaba nkwangamo urusasu. Nguko ibintu bimeze. Perezida w'u Rwanda uri gushinjwa M23 ndetse no gufashwa no gufasha imitwe y'inyeshyamba hariya mu gihugu cy'u Burundi, akaba yakanivuye inyuma ndetse agashinzwa na mugenzi we Flex Antoine Kiseke davuga ati uyu mutwe wa M23 ni uwawe, ndetse n'u Burundi akamushinja ko afasha imitwe y'iterabwoba ari mu Burundi, ndetse akemeza ko yemereye ko ihungira mu Rwanda n'ubundi Rwanda kiragihugu cy'u Burundi, ndetse kayashyigikiye kugira ngo bahirike ubutegetsi bw'uyu mugenzi we uyoboye igihugu cy'u Burundi. Ibyo byo nibyo nabyo sibyo, kuko igihugu cy'u Rwanda cyo cyemeje neza ko ibyo bintu bihamanye n'amategeko amahanga yasizeho ko gucumbikira umuntu urwanya igihugu runaka bitemewe, ubarekera mu gihugu cyabo bakarwana byaba na ngombwa cyane ko nawe ureba uri mu makosa ukabamufasha kurwanya urwo rugamba. None ibyo byo kuki bari kubishyira ku gihugu cy'u Rwanda bagahita bashaka uburyo ki bafunga imipaka na mendiri cyangwa se na gahezo kugira ngo nyine bashake ubushotoranyi ntibajya ku Rwanda n'iki gihugu cy'u Rwanda bazabe basanga batanze ikirego, kuki bahuye bo bakaganira ndetse bagahita bafunga umupaka. Nicyemeza ko n'umupaka w'u Rwanda na Congo nayo igiye gufungwa. Ni ibintu biri kuvugwa ndetse mu binyamakuru bigiye bitandukanye, kuko ni ibintu byamaze gufata urwego rukomeye ku buryo utabyumva. Abasirikare bakimara kwitaba Imana, abasirikare 400 bapfuye bishwe n'igisirikare cya 23. Uburakari bwinshi kumva ko bagiye gutangira kwica Abanyarwanda, babishe nabi kuko babanazemo ibisasu bikomeye ubwo bari batabyiteguye, ndetse biri kwita ko byabaye ambush. Nguko amakuru ameze na nizi sana bwaremezwa neza nkuko nakoze mbikubwira icyo abayobozi bombi bagiye gukorera igihugu cy'u Rwanda, kuko bamaze gushyira hamwe kubera ko n'ubundi bafatanyije guhirika ubutegetsi bw'u Rwanda mu byo bavuze ko igihugu cy'u Rwanda kibajyajya. Kandi sibyo, kuko igihugu cy'u Rwanda cyabihakanye kivuye inyuma kivuga ko ibyo bintu atari byo habe na gato. Perezida Paul Kagame akavuga ati ijo yavuze amagambo akomeye, aravuga ati iyo umuntu agufungiye urubine cyangwa se umugezi, imvura iguye ugerageza kureka amazi y'imvura kugira ngo ubone amazi, by'umwihariko hari n'igihe ujya kuyavoma kandi ibyo ntibituma upfa. Niyo mpamvu rero twebwe dufitemo ubushobozi bwo kuba twashaka ibintu vuba biciye mu bushobozi bwo kubyikorera. Niyo mpamvu rero ibyo ntibibatera ubwoba, kuko ibyo twabyikorera mwakuragayo. Ahubwo ikibazo nabo bishobora kubagiraho ingaruka ku bijyanye na business ndetse n'ubuhahirane bw'ibihugu. Dufite ubushobozi tuzakomeza dukore kandi mu bihorere ntacyo. Politike iyoboye muri iyi minsi navuga ko iri mu gahezo. Navuga ko rero kuri ubu ngubu abasirikare bishwe ndetse ari ibintu bigiye gutera umujinya igisirikare cya Congo, bikaba ari ngombwa ko kabisa intambara igiye kurira, kuko kuba aba bakuru b'ibihugu bombi baganiriye imipaka igatangira gufungwa ni bimwe mu bintu nyine bigiye gutuma intambara yerura. Congo, Burundi, u Rwanda. Congo, Burundi bugiye guterana igihugu cy'u Rwanda, niyo makuru tubizi neza ko ahari. Na n'ubu ntabwo biremezwa neza icyatuma kabisa
umupaka w'itufungwa ndetse n'igihugu cy'u Rwanda kitabizi bikamenyekana mu itangazamakuru. Wakoze cyane kubana nanjye anga kuna Show TV Show. Uragaciro cyane no mumaze gukora subscribe nango akamenyetse ku mutuku kandi aho rimwe tujye tubana gatanu ku kandi. Uragaciro cyane. Ciao ciao.